Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, nawe udukurikira umunsi ku munsi, wowe twifuriza ibyiza, wowe ukora subscribe, wowe ukanda ku nzogera, wowe ukanda share, ukanda like, ni iby'agaciro kandi gakomeye. Respect for you, turabakunda cyane. Uyu munsi nk'uko ejo ni nabi basezeranije, nagira ngo mbabwire ku bintu bikwereka ko woherezwa ibirozi cyangwa se woherezwa imyuka mibi, ari byo bikurizwaho kuba byagutera inyatsi, byagutera ubukene bw'akarande n'ibindi bizazane byo mu buzima bitandukanye. Ni udusimba tugera kuri 4 ngiye kubabwiraho, tugaragaza ko abarozi bakwibasiye cyangwa se tugaragaza ko hari ibyo woherezwa n'abarozi, kubera ko urabizi iyo umuntu ari gutera imbere, iyo umuntu ari gukora ibintu biza, abantu bamugendaho. Ibimenyetso rero birahari bikwereka ko abarozi batangiye kugendaho. Ni ibimenyetso ngira ngo ni hagati ya 3 na 4. Ubwo ndagerageza kubabwira ibyo nibuka nabashije gukusanya, ubwo namwe muraza kwitoranyiriza murebe ibikunda kubataka mu ngo, ibikunda kubatera, namwe murebe muvuge muti natwe abarozi bagize ute, baratwibasiriye. Icya mbere ni ukubona kenshi imbeba ziza zirukira mu nzu, zikarenga mu byumba, zigakata muri salo, muri korodoro, zikongera zigasohoka. Bitewe n'uko inzu imeze, ukajya ukabona imbeba ziraje utazi ngo ziturutse he, 2, 3, ukabona zirenze mu nzu. Akenshi uba usanga ari nk'ibirozi bakoherereje bikazira muri izo mbeba, cyangwa se ukaba wararozwe mu buryo bw'ubukungu. Icyo kikaba ikimenyetso kikwereka ko abarozi bagize ute, bakugarije. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ibinyenzi. Kubona waba wicaye nko muri salo ukabona ibinyenzi ngibyo biri gutaratamba mu nzu, ibindi biri kurira ku bikuta. Icyo ni ikimenyetso nacyo simusiga ko wagenderewe n'abarozi. Bahise kugira ngo witabare hakiri kare, uhite ukora igikwiye kugira ngo urebe ko wabikumira. Icyo ni icya kabiri. Rwose nubona ibinyenzi biri gutaratamba mu nzu, kandi niba tubizi neza ibinyenzi biba mu musarani, muri toilette. Ubwo nubona byatangiye kugera mu nzu, ubona muri salo byatangiye gusangamo, mu cyumba byatangiye gusangamo, uzamenye ko abarozi bakugendereye. Icya gatatu ni ukubona ibisazi byo muri toilette biri kwinjira mu nzu buri kanya. Nta mwana mufite wenda ngo arabunza umwanda, uko tubizi abana batoya babunza umwanda, wamaze no kumusukura we bagiye kumwambika pampex, ukabona ahise abirangiriza aho ngaho. Isazi ntabwo zabura. None igihe udafite umwana ungana utyo wenda uri bwanduza aho hantu, ubwo urumva byaba byatewe n'iki? Icyo kibazo wakibaza nawe nkuko nanjye ndi kukibaza. Igihe ubona isa, kandi ibyo bisazi, hari ibisazi byo muri toilette biba ari binini, bigenda bifite utuntu turi kunyongerana, bigenda bifite intu z'amababa ari kunyongerana. Ibyo bisazi nubibona mu nzu, uzamenye ko wagenderewe n'abarozi. Yego, icyo cyari icya gatatu. Icya kane, hari ibitagangurirwa biri ubwoko bubiri. Hari ibitagangurirwa bimwe biryana. Icyo nukibona mu nzu ntabwo kizaba ari amahoro, no.
nacyo ni ikimenyetso cyangwa se nk'integuza y'uko hari ibyatezwe mu nzu yawe, hari ibyatezwe mu marembo y'urugo rwawe, cyangwa se hari n'ibyatezwe bakaba baratwaye nk'imyenda yawe, hari nk'ibyo baguterereje. Ibi byose ni ibimenyetso. Ikimenyetso cya nyuma nanone uzumva cyangwa se uzabona ukabona ukamenya ko urugo rwawe rugeramiwe cyangwa se urugo rwawe rwagenderewe, nubona ipusi, injangwe ebyiri ziri kugurwanira iwawe mu mbuga cyangwa se mu nzu, ukazisanga mu nzu ziri kurwaniramo cyangwa se ukazisanga mu mbuga, uzamenye ko already ibyo ntabwo ari ibintu byiza, ni abarozi baba babyohereje. Ikindi, nujya kumva imbwa ziraje zimukeye iwawe, yaba ku gipangu ntazo utunze, yaba utagira igipangu zikaza zikamukera iwawe mu mbuga ntazo utunze, uzamenye ko ari abarozi rwose, uzamenye ko wagenderewe. Numva ipusi ije ikabwejagurira imbere y'iwawe, hafi y'iwawe, ntayo utunze, 1, 2, 3, ntabwo iba yizanye, iba yoherejwe n'iki? N'abarozi. Aho ngaho nuvuga ngo ibyo byose, ibyo ngibyo mvuze haruguru, byose ni ibintu bitera inyatsi. So rero bisaguye ngo niba ubibonye usenge, wivuze kugira ngo bibashe gukurwaho. So ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, duhure mu biganiro bikurikira iki ngiki, kuko ibiganiro byo bizaza ari byinshi. Ndabakunda cyane, ciao ciao, kandi muraba agaciro cyane cyane cyane.